inyamaswa kera zagiraga urukundo, abantu ba kera bagiraga urukundo. Umuturanyi yari umuzimyamuriro, umuntu yarabyaraga abantu bagaterana, umuntu yarashyingiraga abantu bagatwererana, bamwe bakikorera ibitoki, abandi bakazana inkangara, abandi ugasanga bikoreye amajerekani y'amayoga. Haleluya. Ariko urukundo rwarakonje. Haleluya. Ndashaka kubabwira akantu gatoya kigize kunshimisha, na agatekerezo nanjye numva nshaka kubasangisha, nanjye numva nshaka kubasangiza. Haleluya. Nginuma n'icyugu ngo byarakundanaga, ngo byari bituranye. Nginuma ngikaba umuturanyi w'icyugu, ngo bigasangira, ngo bikagendana, ngo bikuzuzanya. Anshuti bakunzi ba Iyobokamana TV, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze bakabasha kutubwiriza ijambo ry'Imana, abandi bakaduha ubuhamya. Uyu mugabo uduhagaze imbere ni wa wundi twari kumwe bushize, yaduhaye ubuhamya bwiza cyane, abantu barafashwa bumva uburyo Imana yamukuye mu butinganyi. Reka rero tumugarukane noneho, kuko yatubwiye ko ari umwigisha mwiza w'ijambo ry'Imana, noneho atubwiriza. Tutangire tumuhereza ikaze. Mwiriwe neza kandi muraho. Yesu nahimbazwe cyane. Amakuru ni meza. Wawe tuguha ikaze ku Iyobokamana TV. Uratangira wibwira abantu badukurikiye bamenye ngo ninde tugiye kubana mu ijambo ry'Imana. Ni Imana Damascene. Bamwe banzi ntari nakizwa, bari banzi ku izina Jacky. Naje gukizwa rero, ubu ndi umugabo ushima Imana, ushima Imana, ndi umuvuga butumwa, mvuga ijambo ry'Imana, nitwa Imana Damascene. Wow, reka tugusengere kugira ngo utubwirize ijambo ry'Imana Yesu yagusize ku mutima. Mana, turagushimiye kandi turaguhimbaje ngo uyu mugaragu wawe ahagaze imbere yacu agiye kuvuga ijambo ryawe. Ndakwinginga ngo ureke rigende rihindura abantu, ureke rigende rikora icyo urituma mu mitima y'abantu baryumva, mu izina rya Data twese ry'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Amen. Meri Imana icyubahiro. Yego. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Banje gusuhuza iburengerazuba, iburasirazuba, mu majyepfo, amajyaruguru, ku migabane itandukanye, Aziya, Amerika hamwe n'i Burayi. Mbabwira ngo Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Amazina yanyu babita ndi? Imana Damascene. Muri Zaburi igice cya mbere umurongo wa mbere ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ngo nahagarare mu nzira z'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, ngo kandi amategeko ye yo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahanwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, ngo cyere imbuto zacyo igihe cyose, ngo ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora kizamubera cyiza. Haleluya. Iri jambo rijya rinshimisha cyane, rikanezeza mu mutima wanjye. Ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ngo nahagarare mu nzira z'abanyabyaha, ngo ntiyicare n'abakobanyi. Haleluya. Koko rero nk'uko bivugwa muri Zaburi umurongo wa mbere, nk'igice cya mbere, ngo hahirwa umuntu utagendana n'abakobanyi, ngo ntagendane nabo. Ijambo ry'Imana ribivuga neza koko. Hahirwa umuntu utagendana n'inkozi bibi, hahirwa umuntu utagendana n'abasambanyi, hahirwa umuntu utagendana n'abajura, hahirwa umuntu utagendana n'abandi bakora iby'Imana yanga. Ese wa mugani, niba ukijijwe uragendana n'abajura gute kandi utari umujura? Uragendana n'abasambanyi gute utari umusambanyi, wa mugabo we? Uragendana n'abakobanyi, wa mugore we, gute kandi utari umukobanyi? Kuki ugendana n'abanyamahanga? Umuntu umwe yavuze amagambo meza ngo reba ugendana nawe, ngo hanyuma ndakubwira. Haleluya. Ngo reba ugendana nawe ndakubwira. Nugendana n'umujura uzaba uri umujura, nugendana n'umusambanyi uzaba uri umusambanyi. Undi muntu yaje guca umugani, ni umunyarwanda yigize kuvuga ngo wibahetse, ngo aba yereka uwo mu mugongo. Uzarebe irimo gukora ikintu kiba umwana kureba, byanze bikunze agomba kugukurikiza. Niba wa mugore uroga ukaroga umwana, areba byagenda gute, nta kabuza wa mwana azakora bya bindi abona ukora. Umuririmbyi aririmba neza ngo icyo umuntu abiba nicyo azasarura.
ngo niba ubibakura nibyo uzasarura, ngo niba ubusambanyi nibyo uzasarura. Koko uzasaruramwo sida cyangwa usaruremo niyo mitezi? Haleluya. Ngo ariko niba ubiba imbuto nziza, ukabwira umwana ati mwana wanjye jya ukora gutya na gutya, mwana wanjye jya wubaha, mwana wanjye jya wumvira. Haleluya. Ngo mwana niyumvira, ngo nukura kumva abantu bakuru, ngakumva urungano rwe, ngakumva abasaza, ngakumva abakecuru, hakumva abagabo bashesha akanguhe. Haleluya. Haleluya. Ngo nawe azagira umugisha. Haleluya. Ngo azerera abantu imbuto, abantu bazamuha agaciro, abantu bazamwubaha, bazamwaturiraho amagambo meza. Uzi ikintu gishimisha? Kuvuga ati kanaka afite umwana mwiza, haturiya mwana afite uburere, uriya mwana yatojwe ikinyabupfura, uriya mwana azi kubana n'abantu, uriya mwana azi kwihangana. Ugasanga mu mudugudu uriya mwana yabaye intangarugero, hahandi bashobora no kumubeshyera, abantu bose bakaza bagaterana, imiryango igaterana, n'abayobozi bakavuga ati reka uyu mwana turamuzi, tumuzi kuva ku myaka 2 kugeza mu myaka 15 kugeza mu myaka 18 kugeza ku myaka 20. Uyu mwana twe abantu bakagutangira ubuhamya. Kukuca no ku kigori ukabutagica, kuguca ku giti gipera nk'iki ngiki ipera ukabutarica, uca ku giti cy'imyembe yahungutse ukagira n'ubwoba bwo gufata wa mwembe waguye hasi, ahubwo ukinjira ugakomanga ugasaba narinje gusaba amapera. Haleluya. Narinje gusaba imyembe. Haleluya. Niba ari abaguha bakaguha, niba ari abakwima bakakwima, bakwima ukagenda utuje, ukagenda nta magambo wongeyeho. Haleluya. Ariko niba uri umukobanyi uri umunyamahanga, uzasaba nibataguha bizaba rwaserera. Yewe unabacunge ku jisho wibe, usange bamwe bagukubisa umujugujugu, usange mwe umuntu aguteye n'icyuma, cyangwa usange hajemo gufungwa. Haleluya. Haleluya. Bijya bishimisha rero cyane, nukuri bijya binezeza iyo ndimo gusoma ibyanditswe byera. Ngo ngazahanwa ngo wa undi wera imbuto nziza, akera imbuto z'ibyishimo, akera imbuto z'umugisha, akera imbuto z'umugwaneza. Ngazahanga ngo ni uzambera ngo nka cya giti ngo bateye hafi y'umugezi, ngo amababi yacyo ngahora atoshye. Haleluya. Ngo amababi yacyo ahora atoshye. Wa mugani wa undi wera imbuto z'umwuka, hakera imbuto z'abakijijwe, hakera imbuto zo kwicisha bugufiya, hakera imbuto zo kubana na bose, hakabana n'abanzi mu mahoro, hakabana n'abamutoteza mu mahoro, hakabana na babandi bamugendaho mu mahoro. Haleluya. Ngazahwana, ngazambera nka cya giti ngo cyatewe ngo hafi y'umugezi. Haleluya. Haleluya. Uwo nguwo rero wa mugani hazagira urubyaro, hazagira ubutunzi, hazagira ibyiza, hazagira umugore umwubaha. Haleluya. Ngo ntabwo wamenya Imana ntizaguha umugore udakijijwe, ntabwo wamenya Imana izaguha umugore udasenga, ntabwo wamenya Imana izaguha umugore uticisha bugufi. Ntabwo Imana rero yaguha ibibi kandi uyikorera. Haleluya. Ngo nibibi ngije bivunjamo ibyiza. Haleluya. Bijya bimbabaza rero muri iki gihe cya none, abantu kuba tutagira urukundo, kuba ubona umuntu gahekenya amenyo, wabona umuntu kazinga umunya, wabona umuntu gakubita agatoki ku kandi. Haleluya. Haleluya. Inyamaswa kera zagiraga urukundo, abantu ba kera bagiraga urukundo. Umuturanyi yari umuzimyamuriro, umuntu yarabyaraga abantu bagaterana, umuntu yarashyingiraga abantu bagatwererana, bamwe bakikorera ibitoki, abandi bakazana inkangara, abandi ugasanga bikoreye amajerekani y'amayoga. Haleluya. Ariko urukundo rwarakonje. Haleluya. Ndashaka kubabwira akantu gatoya kigize kunshimisha, na gatekerezo nanjye numva nshaka kubasangisha, nanjye numva nshaka kubasangiza. Haleluya. Nginuma n'icyugu ngo byarakundanaga, ngo byari bituranye,
inuma ngo ikaba umuturanyi w'icyugu, ngo bigasangira, ngo bikagendana, ngo bikuzuzanya. Umugambi wari umwe, ibitekerezo byari bimwe, indoto zabyo byari bimwe. Haleluya. Hanyuma rero igihe kiza kugera, inuma amapfa aza gutera, inuma iza gusuhuka, inuma ije gusuhuka. Haleluya. Ngo byabaga mu ishyamba rimwe, ngo ariko iryo shyamba, ngo ubwo byabaga mu ishyamba rimwe byose, kandi ngo habaga ari paradizo, ngo byabanaga mu byishimo, ngo bikabana mu mahoro. Haleluya. Haleluya. Bijya binezeza rero cyane iyo ndebye urwo rukundo rw'iryo cyugu, nkareba n'urukundo rw'iyo numa. Igihe cyaje kugera, baza gutwika rya shyamba. Batwitse rya shyamba, icyugu cyari cyagiye ikantarange. Hakumva abantu barimo kwiyamira, icyugu kiza kumva abantu biyamira, ishyamba rirahiye, ishyamba rirahiye. Haleluya. Icyugu ngo gitega amatwi, ngo gikurikiza amaso hirya no hino, gisanga ishyamba kibona ishyamba ririmo gushya, ngo icyugu ngo gihita gishyira bugeri, ngo kibuna mpamaguru kiza kirukanka. Icyugu mu kuza kirukanka, igisanga ishyamba ririmo gushya, ariko cyahise gifata kiragenda gihita kibundarara ku bana ba ya numa. Haleluya. Urumva ko bw'urukundo byakundanaga, cyo kitangiye inuma. Ataba abana b'inuma bahiye, n'umubano nabanaga na nyina. Ataba abana b'inuma bahiye, n'urukundo nagiranaga na nyina w'aba bana. Ataba abana b'inuma bahiye. Haleluya. Ngo ubushuti nagiranaga na nyina w'aba bana, aba bana bahiye, imigenderanire nagiranaga na nyina w'aba bana yahagarara. Haleluya. Ntabwo nabamwereye imbuto, nakagombye kuba abana nabafashe nkabahungisha, kuko yansize ku bana banyizeye, kuko yandindishije abana be, nuko yaranyize. Haleluya. Haleluya. Ngo nuko rero ngo icyugu kimaze kubibona, cyabuze uko kibigenza. Umuriro wari wasatiriye babana, icyugu cyahise cyubama kijya hejuru y'ababana, icyugu gishya umugongo. Haleluya. Haleluya. Mu guhindura rero igihe cyarageze, inuma irataha. Inuma iri mu kirere ipimikije icyerekezo cy'iwabo, kibona ishyamba ryarahiye. Icyugu ati abana banjye barahiye nta kabuze. Haleluya. Inuma muri ako kanya yumva ko byanze bikunze abana bayo bapfuye. Mu kugera mu rugo, mu kugera mu ndiri yayo, mu kugera mu cyanya cyayo. Haleluya. Ngo inuma ikubise, inuma yahise kubita amaso, isanga icyugu kibundaraye hejuru ya bya byana byayo. Haleluya. Icyugu cyahiye umugongo. Icyugu kita kibwira inuma ati nukuri batwitse ishyamba udahari, nanjye nari nagiye mbura uko mbigenza, abana nari kubahungisha, abana nari kubavana hano wenda nkabajyana mu kindi gihugu, abana nari kubavana hano nkabajyana wenda mu wundi mudugudu. Ati naje nirukanka, ati mvuga ati byarangiye, kuko numvaga yuko utari waza, kuko igihe wari wambwiye cyari kitaragira cyo kugaruka ngusanga abantu. Ati nabuze ukuntu bigenza, ati nahise ndyama hejuru y'abana. Ubwo inuma ihita ibibona, ibona ko icyugu cyahiye umugongo. Inuma iravuga ati ubuse ndakugororera iki? Ati ubuse koko naguha icyo unkirije abana? Ati ubuse koko naguha amafaranga se? Naguha inzu se? Naguha imodoka se? Naguha iki koko? Ati nta kintu nabona nakwitura. Ati nukuri wagize neza. Ati Imana ikumpera umugisha. Ati usibye kuzajya ngenda mbwira amahanga yose, ati usibye kugenda mvuga ku isi yose, ati usibye kuzajya ngenda mbwira ibihugu byose, ati cyugu warakoze. Inuma ihera ubwo ngubwo igenda ivuga cyugu warakoze, cyugu warakoze, cyugu warakoze, cyugu warakoze. Ibyo bintu rero bijya binezeza, ibyo bintu rero bijya bishimisha. Ahandi nanone bikongera bikambabaza, kuki twebwe tutagira urukundo nk'urw'iyo numa n'icyo cyugu?
kuki twebwe tutagira urukundo nk'urwa kera? Haleluya. Abantu bagiraga urukundo. Umuturanyi wawe yagira ikibazo ukumva ko ari we wagize ikibazo, umuntu yapfusha ukababara ukumva ko nawe byakubaho, umuntu yagira gisida ubukwe bw'umuturanyi bwapfa hakaza akagufata mu mugongo akakwihanganisha akakubwira ati nukuri hangane, ati buriya niko byagenze, wenda yari gushaka uriya mugabo ejo bagatandukana, cyangwa yari gushaka uriya mugore ejo ugasanga wenda aramuroze. Haleluya. Ugasanga rero ni ibintu byinshi cyane bijya bibabaza. Hari igihe kimwe nigize kujya ahantu, umuntu arangije yaravuye gusenga, ndabyibuka yari umudivantiste, hari habaye ibintu by'amateraniro, hari ibintu bajya bita amavuna. Umubyeyi ajyana umwana we, amaze kujyana umwana we, umwana yari afite nk'imyaka igeze muri 6, umubwiriza arabwiriza, umwana harare arafashwa, nukuri yuzura n'umwuka. Umwana akazajya ashaka guhaguruka kugira ngo ajye imbere ahimbaze, umwana akazajya ashaka guhaguruka kugira ngo avuge ubutumwa bwiza, umwana akazajya ashaka guhaguruka kugira ngo ajye imbere y'abantu bamubone, kugira umwana agashaka guhaguruka kugira ngo atambire Imana, umwana agashaka guhamiriza. Haleluya. Kugira ngo abantu babone yuko hari Imana ikora. Haleluya. Umwana agashaka guhamiriza kugira ngo ahamirize yuko Imana igikunda n'abana batoya. Haleluya. Nyina amubera umusaraba, yajya guhaguruka ati cara wa mwana we, umwana yajya guhaguruka ati cara wa mwana we, umwana ahita abwira amagambo meza nyina ati mu izina rya Yesu nubwo ugira ngo ndicaye, haleluya, ndahagaze. Haleluya. Mwana nongera mubwira ati mama, waretse nkajya imbere, waretse nkajya guhimbaza, waretse nkajya kubyina. Haleluya. Nubwo urimo kunyicaza mu mwuka ndahagaze, nubwo urimo kunyicaza mu gakiza ndahagaze, nubwo urimo kunyicaza, haleluya, mu mwami Yesu ndemye. Haleluya. Haleluya. Bijya bimbabaza rero cyane, bijya binshavuza rero cyane. Haleluya. Ugasanga umwana arashaka gukizwa, induru zikavuga, kuki ugendana na bari abantu bigize abarokore, kuki ugendana na bari abantu bigize abahanuzi, kuki ugendana na bari abantu ngo n'abadiakoni, kuki ugendana na bari abantu birirwa bafasha za Bibiliya bambaye amakanzu ageze ku birenge, umwana akanakubitwa. Haleluya. Nyamara umwana rero urushatse burya wamureka, hari igihe aba ari Imana. Kandi umwana yagendana n'abajura, ejo ugasanga umwana wawe baragufashe ngo umwana wawe twamufashe yibye, ngwino ujye kwishyurira umwana wawe. Umwana yagendana n'indaya, ejo ugashiduka umwana we bamuteye inda, ati umwana wawe yatwaye ikinyendaro. Haleluya. Ntabwo rero uko byagenda kose, uko byamera kose, nta umunyarwanda yaciye n'umugani aravuga ati nta muntu neza rubanda. Haleluya. Uko byagenda kose, igihe kizivugira, Imana izakora, igihe kizivugira, igihe kizagaragaza Damascene afite umugore afite n'abana, abantu bazavuga ati uriya muntu ko twari tuzi ko yari umutinganyi, twari tuzi ko umutinganyi atabyara, twari tuzi ko umutinganyi atatunga umugore, twari tuzi ko umutinganyi ataba umugabo. Haleluya. Ngo ariko iyo umuntu yamenye Yesu byose birashoboka. Umuntu ajya ava mu butinganyi akaba umugabo, umuntu ajya ava mu burezebiyene akaba umugore, umuntu ajya ava mu bibakaba icyaremwe gishyashya, umuntu ajya ava mu ngeso mbi akajya mu ngeso nziza. Haleluya. Imana ngo igihindura umuntu rero, Imana igihindura amateka, Imana igivunja ikavunjira umuntu, Imana ijya ikura mu busigashyira mu buzima. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngo kuva mu byaha niko kujijuka, niko ijambo ry'Imana rivuga, ngo kandi kubaho Uwiteka nibwo bwenge. Nuva mu busambanyi, ukava mu bujura, ukava mu ngeso za kambere mbi. Haleluya. Haleluya. Uzabona ukuntu Imana izagukorera ibintu byiza, uzabona ukuntu uzatekana, uzabona ukuntu uzaba mu gihugu cyiza gitemba amata n'ubuki. Nukuri uzabana na buri wese, uzabana n'aboroheje, uzabana n'abakomeye, uzabana n'abakire, uzabana n'abakene. Haleluya. Haleluya. Ururimi rwiza ni mugenzi w'Imana. Byose uzabihimishe guceceka. Haleluya. Byose uzabihimishe kwitwara bugufiya, wicishe bugufiya.
Haleluya. Amen. Bakunzi batuzubake TV, bakunzi Bikomeye TV, no kuri ndabakunda ndabanezerewe. Hallelujah. Imana y'amahoro ibamera umugisha, no kuri komeze kubarinda, irindi indoto zanyu, irindi birenge byanyu, irindi imitima yanyu, nyirageje imiryango yanyu, igihe tuzongera tugaterana umunsi nk'uyu, no kuri tuzongera dushima izina ry'uwo mwami. Bakunzi Bikomeye TV ndetse na tuzubake TV, reka dubashimire cyane kuba mwakurikiye iyi jambo ry'Imana. Ni ibintu avuze ibintu bikomeye cyane. Damascene, Imana nayo guha umugisha cyane kuko kwemera kuba igikoresho cyayo, nutagwisara uzasarura. Kandi ubu ngubu ndakubwira yuko uri muri destiny yawe. Nkunda kubwira abantu ngo nyaboneka nimuharanire kumenya icyo mwahamagariwe gukora bari cyo mukora, mwe kurwanira mu mihamagaro y'abandi. Urumva ko uri umuvuga butumwa mwiza w'ijambo ry'Imana. Ndumva nifuza ko irivuga butumwa twarisozesha isengesho, ubundi tukagana ku musozo. Reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye cyane ko uri Imana nziza, ukaba Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe utugira. Umugaragu wawe avuze amagambo akomeye, ndakwinginze kugira ngo mwami Imana umukomereze muri yo, kandi ureke abantu bayumvishe nabo bahindukire mu izina rya Yesu Kristo. Izi mbuto abibye zigende zere nyinshi, kandi mwami umugirire neza, umuhereze imbaraga, umuhereze mwana w'Imana data wera ubushobozi kugira ngo akomeze kugukorera, utunganye ibyifuzo bye byose mwana w'Imana afite mu mutima we. Ibyo wakoze kuri we nibyo byari bikomeye cyane, turizera tudashidikanya ko nibisigaye nabyo uzabikora mu kwiyubahisha nk'Imana. Ngaho ubuntu bwawe n'imbaraga zawe niziganze, icyubaro cyawe mama Imana bikomeze kubana natwe, mu izina rya data twese n'iry'umwana ndetse n'umwuka wera, naho tubisabye. Amen. Amen. Wabwirije n'ibya bindi ndi kuvuga. Tugende.